Muhanga Prison has been on the receiving end of many unfortunate headlines in the past, whether from fire outbreaks or more recently being given the moniker, the craziest prison in the world. Were reports of prisoners having to feed on each other to survive accurate? Were reports of prisoners standing in their own feces and cannibalism true or simply falsehoods? We spent a day in Muhanga Prison to find out. This is the life behind bars. Moise Nsengimana is serving a 15-year sentence for genocide crimes. He has been locked up for the last 5 years. So what do you make up of the reports that prisoners inside here feed on each other? Ibyo twarabyumvise tubisanga abaturage twese ureba hangaha abafungwa turi hano twabisanzemo igihuha. Batubwira n'imvano yabyo tugasanga noneho ari babanyamahanga basanzwe baharabika u Rwanda, sinabyita ko ari gereza baharabika igihugu cy'u Rwanda. Twumva iyo basebya igihugu cy'u Rwanda natwe nk'abahanzi tugira icyo dukora nubwo twambaye imyenda duhabwa uburenganzira bwo gukora ibyo twifuza. Urugero Muhanga Prison, which accommodates 6,500 inmates, is one of the 14 correctional facilities in Rwanda. Covering 16 hectares, Muhanga Prison was built in 1973. The facility currently houses 3,701 inmates, majority of whom were convicted of genocide crimes. Bajya baza tuvugiye nk'abajura bibye abafata mu rumogi ibiyobyabwenge abakoze viore abakubise no komereza abo bose barakirwa. None se sheri ko nagukunze nawe ukankunda nawe ukankunda tukiyemeza ko tuzabana. Walking into one of the cells to find out the prisoners' sleeping arrangements, I was surprised to discover that even behind bars, inmates have replicated the local administrative blocks found outside the prison walls. Barence Harerimana is the executive secretary of Ichizere village. He represents 362 residents. Mu mudugudu wa Mahoro akagari k'Ichizere, umudugudu ugizwe n'abaturage 72. Ariko mu kagari tukaba dufitemo imidugudu 7. Iyo midugudu 7 ikubiyemo dufite abaturage 362. Ese ibyo ngibyo bibafasha iki kugira ngo imidugudu yakagari bidufasha kugira ngo uvuye hano mu buzima bwa gereza nagera hanze amenye iterambere rihari avuga ati ndajya mu kagari kanaka ndajya mu midugudu y'uyu kubirebana n'ubuzima busanzwe rero bw'abafungwa ngira ngo ntiriwe njya kurura abona ko kubirebana n'imyidagaduro turafite amakipe hano turafite ubugorangingo turafite amakipe y'abasaza bageze mu zabukuru bakora imyitozo ngororamubiri hari birebana babashije gukora imirimo y'amaboko barayikora hirya hino turaboha turafite zatoriye hirya zikora byaba ari ububaji byaba ari ugusudira byaba ari iki ibyo byose uretse no kuba bitanga umusaruro usanga ari n'ibintu bigenda bigorora ingingo bituma umufungwa adakomeza kwihagarara ko ngo usange yicaye ahangaha gusa byonyine byo gufungwa. Life behind bars is quite different from what many anticipate. Football is one of extracurricular activities that inmates engage in to fight boredom and stress. Among other games that inmates play in Muhanga Prison include basketball, volleyball, gymnastics and other indoor games. Away from extracurricular activities, Muhanga Prison has a set of other production units from which inmates are able to earn a living. The production is done by the people who are They use the money to buy whatever they need at the prison canteen. In fact, they even send some money back home to their families.
Theodomir Lumumba is an agronomist serving a 30-year sentence for genocide crimes. He has 12 more years left on his sentence. We found him working in the prison farm. Afite karoti, tukagira amashu, tukagira beterave, tukagira ibitunguru, tukagira na dodo. Ibyo byose duhinga kwego rw'imboga ni byacu, ibyo byose bavanga ni ifunguro leta tugenera. Ibyo dukora tuba tubyishimiye kuko tuba dufata umwuka wo hanze tugakora, umuntu akagenda agataha ananiwe akagenda akaruhuka, ejo mu gitondo umuntu akongera akagaruka, mbese bityo akamenyereza ubuzima bwe yitegura n'uko azajya hanze akikorera. Muri ibi bikorwa turi dukora, urugero nk'urutoki cyangwa ariya bahumba amatafari baduha 10%, iryo 10% bakarishyira muri serivisi sosiyale, buri muntu afite ikarita ye, noneho bakamushyiriraho amafaranga akazajya agenda agura muri kantine ibyo akeneye. Leaving the fields, then we turned up at the communal kitchen where we met Innocent Ndayisaba, the kitchen coordinator who is serving 30-year sentence for genocide crimes. He has been here for the last 21 years. Amafunguro tugenerwa ku bijyanye n'ibigori, ibigori buri mufungwa wese agenerwa 300, ibishyimbo ni 250, amavuta ni 15 ml, umunyu imirigarama 8. Ayo mafunguro uko tuyagenerwa turayabona uko akwiye. Ikindi kiyongeramo mu aya mafunguro ni imboga, harimo amashu, dodo. Ibyo bafungwa bose muri rusange tukabibona nibura 2 mu cyumweru, aho kubera ikibazo cy'izuba, aho kuba ubwo imvura yaguye turateganya nibura kujya tuzirya buri munsi. Igikoma turakibona nacyo mu masaa 2, igikoma turakibona. Buri mufungwa yandikiwe garama ijana, ubwo bihwanye na litiro imwe y'igikoma kuri buri mufungwa. This prison also provides special diet including rice, milk and fish to elderly and sick inmates. Mary Gahonzide, the Deputy Commissioner General of the Rwanda Correctional Services, acknowledges that while challenges still exist, the news reports are unfounded. The propaganda is not at all a challenge to us. The feeling is that we are moving in the right direction as Rwandans. We are somewhere as part of the jailers. We have come all the way from 120,000, a time when we had inmates in infrastructures that were bad, actually, where people didn't have good welfare, where people had not yet felt remorse and asked for forgiveness from their neighbors. So now we have come all the way from 120 to merely 54,000. So that cannot be a challenge. Instead, it is a plus to Rwanda government. Ubuzima muri prison no ubuzima busanzwe nyine birumvikana no ubuzima bwo mu gihano, ariko kubirebana no kubaho n'ubuzima tumaze kumenyera kandi ko kubufite n'umurongo mu byukuri wumva ari umurongo uretse igihano, ariko bukaba ari ubuzima wumva bugendanye n'uko umuntu yakagombye kubaho mu byukuri. Nitwa Edmond Munyurangabo, nkaba nari umucuranzi w'umwuga mu gihugu cy'u Rwanda, nkaba naragonganye n'igikuta cy'amategeko, nkaba ndi muri gereza ya Muhanga. Hanze rero abanyibuka banzi kuri iyi ndirimbo ngo icyanyereka mawe iyi nkabona ifoto ye cyangwa se nimureke mbabwire dore yemwe bagenzi iyo uri umukire iba kwita
kwita sheri waburi umukene yubaka kwita sha nta muntu ugikora ikintu kita mufiti inyungu yaba mu kuvuga yaba mu gukora yaba mu rukundo ngenda bahimanura microphone yange rangurura mbabwire urukundo nyarukundo nturugira ikiguzi ntabwo business ntabwo ari imibare kundu gukunda sha rubyiruko rwo yo ni imana no yedimo munyuranga antino bicyoga juru say the game from Kigali city Prison Muhanga mubambwirize.